bavuga yuko rero ibi ngibi ari ukugaragaza ko Perezida Vladimir Putin bimwe mu bihano yagiye afatirwa n'ibihugu byo mu burengerazuba bw'isi bishobora rero kuba bitangiye kugenda bimukoma mu nkokora ni mu gihe uyu mugabo akomeje kuba yakwereza intwaro zidasanzwe ku kibuga cy'imirwano ngo zijye kuba zafasha ndetse abasirikare bariyo dore ko kugeza uyu munsi abasirikare b'igihugu cya Ukraine ndetse n'igihugu cy'u Rusiya bakomeje gukindagurana uko bukeye n'uko bwije urugamba rurakomeje kandi rukomeje kwamikana hagati y'ingabo z'ibihugu byombi Perezida w'igihugu cy'u Rusiya rero Vladimir Putin bivugwa yuko yafashe umwanzuro ndetse w'ibirori byajyaga biba buri mwaka kuri Noel ndetse no kubunane habagarira ibirori bigiye bitandukanye ndetse muri Saint-Berg nkuko bikomeje kugenda bigaragara rero kubunane ndetse no kuri Noheli abaturage bahuraga bakishima bagasangira buri kimwe kikagenda neza ariko ubu kugeza uyu munsi birimo biravugwa yuko Perezida Vladimir rero Putin ndetse yamaze kuba yavuga yuko ibirori bigomba kuba byahagarara kuko abona yuko amafaranga yakoreshwa gahangaha agomba kujya kubasirikare ndetse bari ku rugamba bakaba bazayahabwa mu gihugu cya Ukraine ibi rero bikavugwa ko ari motivation ndetse n'imbaraga yongereye ku basirikare b'igihugu cye bakomeje guhangana bikomeye cyane n'ingabo z'igihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika zifatanyije n'ingabo rero z'igihugu cya Ukraine nkwahikaze ku makuru akomeye cyane we wabashe ko wakanda subscribe na utarayikanda reka mushishikarize kwikanda kugira tujye dukomeza kwibanira uko bukeye n'uko bwije mu makuru akomeye cyane ku mutekano politique na diplomasi na makuru akomeje kugenda avugwa na makuru akomeje kugenda agaragara ndetse mu bice bijye bitandukanye ndetse ibi byose tukaba twarakwemereye ko tugomba kugira tubi kugezaho aho uba wibereye mu bice babijye bitandukanye mwayikaze nkuko nabikwemereye reka nsuza abantu mudukurikira muri mu gihugu cy'u Burundi abadukurikira mwibereye hano mu gihugu cy'u Rwanda by'umwihariko ku mugabane wa Afrika by'umwihariko ku isi mu bice bijye bitandukanye muri rusange reka mbifurize kugubwa neza njye mbabwira ngo ibana n'imigisha abijye bikomeza kwibana namwe mu mirimo igiye itandukanye Saint-Berg rero mu Burusiya amafaranga yose yari buzakoreshwe kuri Noel ndetse n'ubunani azahabwa aba bari ku rugamba ndetse bakaba ari abasirikare babaye intwari zikomeye cyane za Perezida Vladimir Putin ubuyobozi rero bw'intara ya Saint-Berg ndetse mu Burusiya bwafashe mezo cyo guhagarika rero kwizihiza ibirori bya Noel ndetse n'umwaka mushyashya w'ubunane busobanura rero ko amafaranga yari azifashishwa ndetse azahabwa abari ku rugamba muri iki gihugu cya Ukraine rero nkuko ibirori ndetse nkuko ibiro ntaramakuru by'u Burusiya TASS ndetse bibisobanura ubuyobozi rero bw'iyi ntara bwasohoye itangazo ribisobanura riti mu nama ya guverineri Alexandre Berigova ndetse n'abayobozi mu ntara hafashwe rero icyemezo cyo guhagarika kwizihiza iminsi mikuru ndetse ya Noel n'umwaka mushyashya w'ubunane nkuko rero byari bisanzwe biba igihugu cy'u Burusiya kikaba cyafashe umwanzuro ndetse kugira ngo kihereze icyubahiro gihereze ndetse abasirikare b'igihugu cy'u Burusiya bakomeje kurwanira ukwishyira ukizana ndetse no kurinda umutekano w'u Burusiya bari mu gihugu cya Ukraine bagomba guhabwa icyubahiro bagahabwa aya mafaranga yose yakoreshwaga muri ibi birori nkuko bikomeje kugenda bivugwa na Leta y'u Burusiya ivuga yuko aba baturage ndetse baje kuba bafatiwe umwanya wo kwereka igihugu ko bagikunze bakaba barafashe umwanya wo kwinjira mu gisirikare cy'igihugu rero bakaba babashije noneho kuba bakomeje kurwana mu gihugu cya Ukraine bagafata ibice bigiye bitandukanye bakagenda bagaragariza igihugu cy'u Burusiya urukundo rukomeye cyane bahawe iki cyubahiro rero cyo kuzahabwa aya mafaranga yakoreshaga hano Saint-Berg ndetse mu minsi yo kwizihiza ubunane Noheli ibi rero ni ibigaragaje ko Perezida Vladimir Putin ngo asa nk'urimo arashimisha abasirikare be ngo bongere imagate je kuko ingabo z'igihugu cya Ukraine n'ingabo z'igihugu cy'u Burusiya zikomeje kugenda ndetse zihangana ku buryo bukomeye cyane impamvu ndetse yisubikwa ryo kwizihiza iyi minsi mikuru iragira iti amafaranga yose azanyuzwa kuri konti yihariye ndetse ya Saint-Berg azahabwa rero abakorera bushake n'abaturage ndetse bateguwe nk'uko bigaragara ati barimo barafasha igihugu cyacu muri iyi ntara rero umuturage usanzwe wahawe ndetse amahugurwa akajya kurwanira u Burusiya yasezeranyijwe ishimwe ringana n'amadolari arenga 1,600 ndetse umukorera bushake usanzwe ufite ubunararibonye ku rugamba we
azahabwa iringana n'amadolari arenga 448 ibi byose rero akaba ari amafaranga bazahabwa ndetse bano bafashije igihugu cy'u Rusiya kuba cyarwana n'igihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika by'umwihariko muryango w'ubwirinzi wa gisirikare mu Burayi Butani cyangwa Senato. Ibyo byose rero bivuga yuko Perezida Vladimir Putin yamaze kubyemerera aba baturage anababwira ati ndetse mubashe kwa mwabasha kwa mwaruhangana n'umwanzi aho ava kagera. Mu gihe rero ingabo z'igihugu cy'u Burusiya ikiraro gikomeye cyane ndetse kiri mu gace ka Crimea gahura n'igihugu cy'u Burusiya nk'uko bikomeje kugenda bigaragara ko gikomeje kugenderaho kivugwaho inkuru mbi ndetse mu matwi ya Perezida w'igihugu cy'u Burusiya Vladimir Putin waje kumva inkuru ikomeye cyane mu matwi ye. Na makuru akomeye tuba tugiye kugenda tukugezaho ndetse kikaba ari ikiraro gihuza Crimea ndetse n'igihugu cy'u Burusiya aho byaje kuvugwa yuko rero igihugu cya Ukraine kicinyakara kuba cyagisenyuye. Ni mu gihe rero Perezida Vladimir Putin yamaze kubona ko ahanganye n'ibihugu bikomeye cyane ndetse bikaba ari ibihugu bigiye bitandukanye birimo ibihugu bigizwe nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ibi byose rero birimo biragenda bigaragara yuko igihugu cy'u Burusiya gikomeje kwinubira ibikorwa n'ibi bihugu bigiye bitandukanye byo mu burengerazuba bw'isi kuko kugeza uyu munsi ubu ngubu noneho inkuru irimo iragenda ivugwa ku matwi ya Perezida Vladimir Putin nuko yamaze kuba yaterwaye igisasu kabuhariwe ndetse kikaba ari igisasu kidasanzwe ndetse kikaba ari igisasu gikomeye cyane ikaze ku mutekano politiki na diplomasi ku makuru akomeye cyane. Kandi n'umwe mwakoze subscribe namwe mutarayikoreka bashishikarize kuyikanda ni kuri iyo buto y'umutuku wabyiza ukoze ukazogera kuko notification cyangwa se amenyesha byacu bikomeza kugenda bikugeraho igihe ngo ayikaze rero ku mwanya w'amakuru akomeye cyane. Ni mu gihe tugiye kurebera hamwe inkuru rero idasanzwe reka mbanze nisuriza abantu mudukurikira muri mu gihugu cy'u Burundi abadukurikira muri mu gihugu cy'u Rwanda mwebwe mwese mudukurikira by'umwihariko ku mugabane wa Afrika mwese reka nshimira abadukurikira muri ku isi mu bice bigiye bitandukanye ndetse babwira ko ibara bigesha bigiye bikomeza kwibana ramwe imirimo itandukanye ma mugenda mukora aya ni amakuru akomeye cyane ndetse akaba ari amakuru adasanzwe akomeje kugenda avugwa hagati y'igihugu cy'u Burusiya ndetse n'igihugu cya Ukraine dore ko ibintu bikomeje guhindura isura uko bukeye n'uko bwije. Biragaragara rero ko Perezida Vladimir Putin akomeje kwinubira ibintu biragenda bikorwa n'igihugu cya Ukraine ndetse gifatanyije na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Iki rero kikaba ari ikiraro gikomeye mu gihugu cya Ukraine ndetse aho bigaragara ko ari agace Perezida Vladimir Putin yari yaramaze kuba yakigarura. Ni nyuma rero y'isenyuka ry'iki kiraro gihuza intara ya Crimea ndetse n'igihugu cy'u Burusiya cyatewe rero n'inkongi yakomotse rero kwiturika ry'ikamyo y'amavuta ndetse abategetsi b'igihugu cya Ukraine batangaje ko icyo gikorwa ari intangiriro ndetse ikomeye cyane. Igisasu cyaturikiye rero ku gice kimwe cy'umuhanda cyatumye ikamyo rero yari ipakiye peteroli ifatwa n'inkongi y'umuriro ndetse kirashya kugeza kirundutse rero. Crimea yometswe ku gihugu cy'u Burusiya ndetse bikaba byarabaye mu mwaka w'2014 aho igihugu cy'u Burusiya ndetse cyakoreshaga iki kiraro mu kugeza rero ibikoresho by'intambara muri iki gihugu cya Ukraine. Umujyanama wa Perezida w'igihugu cya Ukraine akaba yitwa rero Mikhailo Podoryaka ndetse uvuga kuri iryo senyuka rero yasobanuye ko ari intangiriro ariko ntiyasobanuye uruhare rw'igihugu.